zenyewe kabisa. Ahangaha birakomeye cyane. Iko kuri cyane ngire rukorteje y'abafande kabisa. Urebe ya modoka twita ngo ni uraje, urebe ya modoka twita ngo ni fungua njia, ni modoka ya fande, imodoka ya mwenyewe Bahati Musanga Erasto, ni modoka ibiriho abahungu kabisa, ubona ko ari intare zenyewe. Yego mwenyewe kabisa, ngiyo cortege ya fande, cortege ya Bahati Musanga Erasto, amateka mashya Goma. Umuyobozi wa Nord Kivu, umwaka urashize intare za Sarambwe zifashe uyu mujyi, nicyo gisobanuro rero, nicyo gihe ni nako kanya ngo birye kuri leta ya Kinshasa. Ngiyo cortege ya benyewe fande kabisa, ngabo intare za Sarambwe, ni cortege ya hatari pe. Dore ngiyo cortege y'abayobozi bose bari muri delegation, baje gusura ibikorwa remezo, baje gutaha imihanda, baje gutaha amaparkingi, baje gutaha amagare. Urabona ko abayobozi b'ingabo, abayobozi ba police bose barahangaha muri cortege y'akataraboneka. Wagira ngo urebye cortege neza ushobora kwikanga ko ari Cirombo unyuza, ariko ni mwenyewe. Uramubona mwenyewe Dr. Oscar Barinda. Dr. Dr. ndabona mwabukereye kabisa. Urakoze Dr. Reka dukurikirane cortege. Dr. Oscar Barinda ati twaje kureba ibikorwa remezo by'ubuyobozi AFC yashizeho, umwaka urashize tariki 6. Neza neza. Niko gaciro kabisa. Twaje kureba ibikorwa by'ubuyobozi twashyizeho. Uwo ni Dr. Oscar Barinda. Ntabwo agira ati niko gaciro, niko kazi, ni cortege nini. Cortege nini ngenda gira ngo mbereke cortege uko guverineri mwamubonye ukwaza, ariko mbereke nibura cortege y'agaciro intare za Sarambwe ibyo zagezeho mu by'ukuri. Mwana ndake mbereke. Bagabo barakora, bagabo baranakoze, abagabo barakora, abagabo baranakoze. Ati twaje nyine imodoka 7,000 mu mujyi Goma. Imodoka 7,000 mu mujyi Goma. Cyo nicyo bita nyine agaciro kabisa. Ndaje mu kanya mbereke n'intare kazi sizihari se. Titwaje kureba ibikorwa izo zose ni cortege kabisa. Bimeze bo, izo zose ni cortege. Cortege ntago yarangira kabisa. Cortege Hospital Province du Nord Kivu. Yes.
rigizwe na rya huriro ririmo FARDC, ririmo FDLR, ririmo Wazalendo, ririmo abacancuro b'abazungu narababonye kandi Wiringoma baherekeza ku mupaka, barimo Sami RDC zangabo zavuye Afrika y'Epfo, Tanzania na Malawi, harimo ingabo z'u Burundi, akabamo ndetse n'ingabo z'umuryango w'abibumbye arizo MONUSCO, yuko nazo twaduhanganye muri operation yabo bise Springbok. Iyo operation yari ishinzwe kutubuza gukandagira muri uyu mujyi wa Goma kandi ariyo gakondo yacu. Abo bose rero yaranze twawukandagiyemo umujyi wacu, gakondo yacu tuyirimo. Kimaze mu mwaka hari ibikorwa uyu munsi twerekanye ibikorwa remezo byakoze. Urumva hari imihanda yubatswe mu byaro, Masisi kujya kuri Masisi centre uganisha za Walikale, kuva hano Goma ujya za Rucuru hano gukorwa. Berekanye amaparking yubatswe muri uyu mujyi, berekanye za ruhurura zitwara amazi bazerekanye munsi azibonye. Ibitaro bya Goma biri hano hirya birimo biravugururwa, hari ibyumba byinshi bishyashya byubatswe, hari ibitaro bishya byubatswe Kanyarukinya, hariya muri Nyiragongo, ahantu hari abantu bakuwe mu byabo n'intambara babashubije iwabo, aho hantu hubatswe ibitaro. Ubu abo baturage bose basubiye iwabo ku misozi, barahinze, ubu nibo bagemurira uyu mujyi wa Goma, ku buryo ibyo kurya byose byaragabanyutse ibiciro cyane, ikigero cya 1/4. Urumva rero hari ibintu byinshi, abaturage barishimye, bafite amahoro, bararyama bagasinzira. Bamaze amezi hafi umwaka wose batacyumva amasasu, kandi mbere yabaga ari mbese urucuranga amasasu, buri bantu bakubita barasagura amasasu mu ijoro, bashyiraho amabariyeri ku mabarabara. Urumva buri Wazalendo zabaga zifite amabariyeri nk'icumi, FARDC nuko, icyo cyatumaga n'ibiribwa, ibiciro by'ibiribwa bizamuka kubera buri wese yasoreshaga imisoro kuri zo za bariyeri. Hanyuma mufitiye gahunda noneho mu gihe kirazo nicyo kitari umwaka umwe, noneho gahunda iri imbere. Urumva amezi atatu ya mbere umwaka ushize tukigera muri uyu mujyi, byari ibintu byo kurwana n'ibibazo by'umutekano, gutoragura abantu bihishe mu makartier, tubatoragura, twabazanaga n'ahangaha kuri stade tukaberekana itangazamakuru n'ibikoresho byose bari bazanye. Uyu mwaka rero dufite amezi 12 yose yo gukora. Urumva ibyo gukora ibikorwa bizatangara, ariko n'ibikorwa by'iterambere, noneho ibikorwa byo guhuza abaturage, kubunga bakaba umwe. Mwumvise ko guverineri yagiye mu kiliziya ariko bazati mbese ninde watoranyije uwo bari kwicarana ahangaha muri iki kiliziya? Ntaho mutoranyije. Rero tugomba gufatana abakongomani twese, turi no mu mishyikirano Doha hamwe na leta ya Kinshasa. Twizera ko uyu mwaka uzatuzanira amahoro, tukubaka igihugu cyacu twese bakongomani mu bumwe bwacu twese. Yego Dr. ati uyu mujyi twawukuyemo abamerceneri benshi cyane, ati mwarababonye nanjye narabaherekeje, ariko abandi bamerceneri bongeye kumeneka, baraje ni benshi. Noneho twabonye n'umukuru wabo wo bita Eric Prince, nawe yariziye kuri uru rugamba. Bimeze bite? Tuzi neza ko leta ya Kinshasa nta mahoro ishaka, biragaragara ko nta mahoro ishaka, yuko no mu biganiro turimo Doha biza bigura intege, ariko n'ibyo biganiro ntabwo yabishakaga, yabijemo. Ariko tumaze gufata imijyi ya Goma na Bukavu, urumva n'ibindi rero byose nabyo bizabyemera. Nabo bacancuro, abo bamesane nabo bazataha uko abandi batashye. Hari amakuru dufite yuko aka kanya umuyobozi wabo mukuru yaba yamaze gufatirwa muri Uvira. Ese ayo makuru koko ni impamo? Turayumva, turayabaza Lieutenant Colonel Wiringoma, umuvugizi w'igisirikare. Birashoboka se fande? Hari icyo mwatubwiraho ko ifatwa ry'uwo mukuru wa merceneri muri Uvira bikuvuga? Wiringoma niwe ushinzwe kubitangaza, genda umuvugizi wa politiki. Ese intare koko zaba zamuteye ijanja nk'uko zisanzwe zibatera ijanja? Wiringoma arabibasubiza, niwe ujya ubaherekeza kujya mubibona. Ariteguye se ubu? Ari tayari. Urakoze cyane fande. Urakoze cyane.